kungingo y'abantu hano hanze tubona basa n'abatuye mu nsengero. Pasiteri runaka yarampanuriye ati tuguma aha ngaha ku gicaniro. Navuga ngo irondo ryivanze n'ibisambo. Turabasuhuje mwebwe mwese abakunda Family Pillars, mudukurikira umunsi ku wundi kandi turabakunda cyane pe turabishimira. Uyu munsi reka nongere mbibwire biyibutse ni njyewe Nyiraneza Illumine, ni njye tugiye kubana uyu munsi muri iki kiganiro kandi ariko sindi jyenyine. Ndi kumwe n'umutumirwa wacu mugiye kubona aho tugiye kuganira nk'uko muri buze kubikurikira mu kanya kari imbere. Umuryango n'imyemerere bimeze gute, aho tuzakomeza kuganira nawe, tuzakomeza kubana nawe. Reka tumuhe umwanya nawe atwibwire. Murakoze. Nitwa Micomyiza Jean de Dieu, nkaba ndi umuntu ukunda Imana. Nagiye nkurikira ibiganiro byinshi bya Family Pillars, ngira n'umwanya wo kubyumva. Mutekereje ko twaganira ku bijyanye n'imyemerere, kuko n'ubundi hano hanze imyemerere n'umuryango nabyo bimaze gufata indi ntera. Nifuza ko twabiganiraho birambuye. Chuti mukunzi wa Family Pillars, ndabasuhuje, mugira amahoro y'Imana. Yego, turabyizeye kuzadufasha cyane mu buhanga bwawe, mu bumenyi bwawe, muri byinshuzi. Usibye ko n'ubundi ni ukunganirana, kunganirana n'abadukurikira, bazakomeza baduha ibitekerezo, tuzakomeza tubinonosore neza. Icy'ingenzi icyo tugambiriye ni ukugira ngo twubake umuryango nyarwanda, cyangwa se umuryango ntabwo ari nyarwanda gusa, n'ahandi mu bindi bihugu hose abadukurikira, ni ukubaka umuryango uhamye ushinze imizi kandi utanyeganyega. Uyu munsi rero hari insanganyamatsiko ndashaka kugira ngo tuganire pe tuganire. Hari ibintu tubona hano hanze mu nsengero, iyo tubihuje noneho n'umuryango tubamo, rimwe na rimwe tukabona ntibisobanutse, ntitubashe guhita tubisobanukirwa neza pe, ntabwo tubivugaho rumwe. Aho niho ngira ngo tuze kugaruka cyane ku ngingo y'abantu hano hanze tubona basa n'abatuye mu nsengero. Sinzi kujya babona, reka bivuge neza. Hari abantu usanga bafite imirimo mu nsengero zabo babarizwamo, ukabona hafi y'iminsi 7 kuri 7 urabasanga mu rusengero. Mu by'ukuri akenshi koko nta kazi baba bafite, ariko bubatse ingo zabo. Ese ako kazi bakabona gute batanagashatse? Niba ubibona neza, nk'uko umuntu ubibona neza, udufashe utubwire wowe kubibona ndetse n'uburyo bakabaye babihuza kandi bikagenda neza. Murakoze. Icya mbere cyo navuga, kuba mu rusengero iminsi 7 cyo ntabwo ari cyo, by'umwihariko cyo navuga ngo ni amakosa. Ariko nanone ntabwo twabaciraho iteka ngo ni amakosa totari, tutarebye icyo ijambo ry'Imana ribivugaho. Ikintu cya mbere abantu baba bagomba kumenya, ni uko bagomba kumenya yuko ipfundo ry'ubuzima tubayeho muri ino minsi ndetse n'iyatambutse, kuko Bibiliya ivuga ko nta kintu gishyashya cyabayeho, nta n'ikizaba, ahubwo bigenda bigaruka, byahinduye isura se cyangwa se kubera generasiyo bigezeho, abantu bakabona nk'aho ari bishyashya, ariko nta gishyashya kiri munsi y'ijuru, cyabayeho ni ibintu bigenda bigaruka mu buzima busanzwe. Nk'uko nari maze kubivuga, ipfundo ry'ubuzima bw'umuntu ugira imyemerere, ubundi irya mbere ni ugusenga. Irya mbere ni ugusenga Imana. Ahubwo ubwo twajya kuri fagiteri yo kuvuga ngo uwo muntu asenga ate, abikora ate, niho hantu ubwo hagiye kuba ikibazo. Kuko wari uvuze ku bantu bahora mu nsengero iminsi 7 kuri 7, bafite umuryango, bafite abana babakeneye, bafite n'ibindi bagomba gukorera ingo zabo. Uretse n'ibyo kandi, tugiye mu ijambo ry'Imana mu migani ibice 10,
ku murongo wa kane haranditse ngo ukoresha ukuboko kudeha azakena ariko ukuboko k'umunyamwete gutera ubukire ngusarura mwiki ni umwana ufite ubwenge ariko uryamira mwisarura ni umwana ukoze isoni no kuvuga ngo icyo nari cyatse kuvuga nuko ba bantu n'imyemerere kubakoresha bibiliya wenda Korowani yo sinzi iki bivugaho ariko kubakoresha bibiliya iduhakaniye yuko ukoresha ukuboko kudeha kuri muko gusenga kugenda ugatakaza inshingano zawe ukajya mu gusenga ntabwo ari byo wakabaye ugira ikintu ukorera urugo rwawe nk'umuntu ufite urugo ufite umuryango ushobora kuba utarabyara ushobora kuba warabyaye ushobora kuba uri umwana mu rugo se ushobora kuba uri urubyiruko ukeneye iterambere ugomba gukora kugira ngo utajya mu mubare w'abantu bafite ukuboko kudeha tukiraho kuko bavuga bati ababikora akenshi ubona ikiba kiri muri bo baba bavuga bati hariya hantu niho bizakemukira hariya hantu pasteri runaka yarampanuriye ati tuguma aha ngaha ku gicaniro tube ku gicaniro ibyo bintu none se nahava biragenda gute ko ariko baba bamubwiye ko ariko baba babikomojeho ibyo bintu bimeze gute koko ibyo icyo nabivugaho mu kigaragara tunagendeye ku gihugu cyacu igihugu cyacu cyagiye gihura n'ingorane nyinshi ku buryo ibintu byose byarasenyutse bihera kuri zero navuga ngo nibi turimo by'iyobokamana byagendeye muri uwo mujyo cyangwa se icyo navuga mu ijambo ryiza navuga ngo irondo ryivanze n'ibisambo abantu baje mu murimo w'Imana mu by'ukuri nk'uko Bibiliya ubundi ivuga mu Befesi bice 4 umutwe w'amagambo wahora avuga ngo ubumwe bwo kwizera nuko ndabinginga njyewe imbohe y'umwami Yesu ngo mugende uko bikwiriye ibyo mwahamagariwe mwicisha bugufi rwose mufite ubugwaneza bwose no kwihangana mwihanganirana mu rukundo mugira umwete wo gukomereshanya ubumwe bw'umwuka umurunga wa mahoro mu by'ukuri abantu byo Bibiliya itubwira ko tugomba kuba hamwe ariko nk'uko narimaje kubivuga haruguru yuko igihugu cyahuye n'ibibazo byinshi ibintu byose bigahera kuri zero abakabaye bakora uwo murimo w'ubushumba tuvuga sinambuye abantu amatitire yabo ariko kubera yuko nyine hajemo abantu babikora bitari ibyabo bigendewe no gushaka indamu byagiye bituma bica imihamagaro y'abantu aho abantu bakabaye bamwe ngo babe mu rukundo uwo mushumba nyine amenye izo ntamaze ajya zihugurira gukora kugira ngo rega abone nayo maturo kuko umurimo w'Imana wubakwa n'amaturo wubakwa n'icyacumi wubakwa nuko kwitangira umurimo w'Imana yabaye mu rusengero rero iyo minsi 7 kuri 7 n'ubundi n'iryo torero ntiryatera imbere tutaraharenga hari ikintu ukomojeho ngo ushaka gusa naho ugaragaza yuko abakozi bitwa b'Imana babaye benshi kandi noneho ugasa naho ushaka ko kuvuga ko nubwo bwinshi bwabo atari ko bose bafite umuhamagaro nyawo mu by'ukuri se ubundi wabimenye ute kuri mu pasteur afite umuhamagaro nyawo koko kuko abantu benshi turayobye abantu benshi barayobye yego sinze ku kwivuga cyane ariko niko bimeze abantu hano hanze ntabwo barimo kubasha gusobanukirwa ese mu by'ukuri ndubwira ibintu bizima ndubwira ibitari bizima cyane cyane tugarutse kuri ingingo turi icyo nabivugaho nyine ikintu cyabayeho muri rusange habayeho kudakura kwabemera mana muri rusange habayeho iyo myigishirize idasobanutse cyangwa se abantu bakabihisha nkana kubw'indamu zabo ku buryo ubundi umuntu muzima wemera Imana yakabaye
bitewe naho abarurirwa muri ya myemerere turimo turavuga yakabaye asoma igitabo cy'Imana kimuyobora. Iyo wasomye igitabo cy'Imana kikuyobora ugasoma ijambo ry'Imana ry'ubwaryo riragukuza. Iyo umuntu akuri imbere akubwira agusobanurira umenye ibintu akubwira kuko nubundi ijambo ry'Imana ritubwira yuko nibwo buhanuzi niyo nzira nicyo kirango cyangwa se nicyo gisobanuro cyaho tugana. Rero abantu kuba baraje bagahita bagira ikibazo cyo guhura nuko irondo ryivanze n'ibisambo abantu batabikora neza byatumye guhitamo nabyo binanirana. Umuntu ahageze yakumva bavuga Imana akagira ngo yagezaho yakabaye agera ariko mu byukuri yayobye. Uko rero kutagira ubushake bwo gusoma igitabo cy'imyemerere yawe nabyo byagiye bidindiza abantu bituma bakora ibintu mu buryo butari bwo. Ariko urakoze cyane ariko buriya njye nibaza uyu munsi ushobora kumbwiriza ukambwira ku murongo runaka mu gitabo kiri muri Bibiliya. Yego. Noneho ejo hazaza nazajya kwa pasiteri runaka akavuga uwo murongo n'ubundi wabwirije wowe uyu munsi nawe akawumbwira ukundi kwe ashaka cyangwa abyumva. Ibyo bintu ubundi abantu muri rusange tubasha kubihuza gute twafashwa? Mbagira ngo ndashaka kumva neza uburyo umuntu agomba kubijonjora cyangwa se kubinonosora kugira ngo yumve uvuga ukuri n'uvuga ibinyoma, kuko rimwe na rimwe usanga uko wabimbwiyeho atari ko we abimbwiye ugasanga n'ubundi biratujijishije. Rimwe na rimwe abantu bakomeje kuba mu gihirahiro ni nako kavuye kose aho gaturuka. Ikintu nakangurira abera b'Imana cyangwa abantu b'Imana muri rusange nuko bagomba kugira ibintu bibiri. Icya mbere gusoma ijambo ry'Imana bo bwabo, icya kabiri bakagira igihe cyo gutega amatwi Imana. Wasomye ijambo ry'Imana ukagira umwanya wo gutega amatwi Imana nakwita nk'uw'ubwinginzi kuko Bibiliya iravuga ngo muze mwenyine twihererane munsanga ahantu hatari abantu. Iyo wagize icyo gihe cyo gusoma ijambo ry'Imana ugaha Imana umwanya ukayoborwa n'umwuka wera kuko buri muntu wese afite umwuka wera umunihira umusobanurira. Abenshi babikoze gutyo ntabwo bakunda kugwa mu mutego wo kugwa muri ayo masega aryana mabi aboshye kuko Bibiliya yo irahindura. Wayisoma nk'ikinyamakuru, wayisoma uyisomewe n'abandi bantu bitewe n'inyungu zabo bwite, Bibiliya irahindura. Ariko ikintu gituma uba umuntu nyawe ukwiriye kuba ikigero gikwiriye kizazanira n'umuryango wawe umumaro nuko uyisoma ugahima Imana umwanya umwuka wera akakuyobora akaganza muri wowe. Uravuze ngo tuyoborwe na mwuka wera. Yego. Iyo umuntu atarakura hari abantu baba batarakura kuri iyo kigero cyo kumva yuko nawe yasoma Bibiliya akagira ibyo atora mu byinshi. Sinzi ko aho ngaho wumvise imbogamizi mfite cyangwa ikibazo naba mfite aka kanya. Ndimo ndabyumva. Abo bantu ntibakwiriye kugira ubwoba kuko iri jambo ni ijambo ryahumetswe n'Imana. Mwuka wera nubwo hari ababyiyitirira cyane babanda abantu bita abanyempano ngo batitira bahanura, ariko umwuka wera ubundi aba mu muntu wese. Buri muntu wese agira umwuka wera wiwe umunihira umusobanurira na ya masengesho dusenga wowe rimwe na rimwe kumva iryo sengesho ridashobotse. Umwuka wera wawe arahari Imana yaguhaye mu marayika wawe. Nicyo cyatumye Yesu avuga ngo ni byiza ko ngenda kugumana namwe hari ibyo mutazabona ariko ningenda nzaboherereza umufasha. Uwo mufasha rero nta robanuye ahubwo ari kuri twese. Abantu nibatinyuke bumve ko bakwiriye gusoma kwizera kwabo ijambo ryabo mwuka wera arahari ngo abasobanure kuko mwuka wera tumubona atageze ni kubuntu. Urakoze cyane. Tugarutse ku ngingo yacu ndagira ngo noneho ufashe. Ese mu byukuri ko aba bantu baba mu nsengero iminsi myinshi nkuko twari twabavuzeho mbere gato, pasiteri wabo
aba hari nawe ababona neza ko birirwa ho nyine kandi ko nta gifatika ndavuga amafaranga baba bakuya ku kanya usibye kugirwa ko Imana izabagirira neza aho ba pasiteri bo ubavuga ko iki ntabwo babona ko ari imbogamizi cyangwa se ko ari ikibazo abo bantu baba bafite cyo kwirirwa ho gusa nta kintu babona nta kintu yakaba yakora ibyo ni byiza gusa iyo taska ntabwo ngiye navuga ngo tuyiharire abashumba gusa cyangwa abayobozi b'amadini atandukanye gusa kuko Bibiliya nanone mu Efeso ibice bine tugihari ku murongo wa 11 haravuga ngo nuko aha bamwe kuba intumwa ze n'abandi kuba abahanuzi n'abandi kuba ababwiriza butumwa bwiza n'abandi kuba abungeri n'abigisha kugira ngo abera batunganirizwe rwose gukora umurimo wo kugabura iby'Imana no gukomeza umubiri wa Kristo. Muri urwo rwego rero niho navuga ngo pasiteri cyangwa se undi muntu mushumba ushumbye itorero biragoye cyane cyane yuko nawe hari igihe muri iyo minsi irindwi yaba atahaba muri iyo minsi irindwi wenda afite iminsi azamo akaba atamenya ngo runaka wari uhari ku wa mbere ni nawe ugeze ku cyumweru hari ikindi kiyongereyeho ashobora kuba nawe biri mu nyungu ze ari wa wundi waje adahamagawe yari akeneye ko abo bantu bamubera abacakara akugira ngo adatanga amafaranga yo gukora isuku muri urwo rusengero kugira ngo adatanga amafaranga yo kugira umuzama aho hantu rero akaba atabyitayeho ariko icyo nashishikariza abantu taska nini cyangwa se umumaro munini cyangwa se inshingano nini iri kubizera nibamenye kugira igihe cyabo bahana n'Imana no gusoma ijambo rizabayobora kuko Bibiliya iravuga ngo muzamenye ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura ntabwo rero ari umuntu runaka uzagira ikintu gukorera cyangwa ngo akubature ububata bwawe n'imbaraga zizabugukuraho biri muri wowe higira umuntu bashuka Imana irahari ni ya twese nta muntu ugira uruhare rurutu rw'undi ku Mana cyokora mushobora kuyiha umwanya utandukanye ariko Imana ni ya twese kandi iratwumvira idukorera ibintu bingana ku kigero kigeze ubisobanuye neza cyane ariko mu magambo make dusoza ikiganiro cy'uyu munsi nagira ngo rwose wongere ubivugeho neza ugira inama bari abantu baba mu rusengero iminsi myinshi ubihuza n'uburyo bwabo bwo bakora kuba mu rugo rwabo zabo uburyo bwo gufasha umuryango kugira ngo utere imbere aho baba bari kuko ni mu muryango bagira inama z'ikintu z'uburyo bagakwiriye kwitwara inama natanga ku bakurikira family pillars na family altar ariyo tuganiriramo umuryango n'imyemerere nakangurira abantu b'imyemerere itandukanye ko bakwiriye kugira icyo nakwita management cyangwa se umubaruro w'ubuzima bwabo bakamenya kubarura ibyo bakeneye mu rugo yaba ari mu buryo bw'amafaranga finance yaba ari mu buryo bw'imirimo yo gufashanya yaba ari abana bafasha ababyeyi yaba ari ababyeyi bo cyane cyane n'inshingano zikomeye kuko bakwiriye kugaruka mu rugo bakaganiriza abana kuko Bibiliya iranatubwira ngo nidutoza abana bacu bakiri batoya intambwe tuzabatoza nizo bazakuriramo nicyo kigero cyacu cy'ejo hazaza rero imiryango iradukeneye abashumba dukenewe n'imiryango yacu abadiakoni abandi bantu bakora imirimo itandukanye abaririmbyi nibagerageze bagaruke mu rugo barebe baganire cyane cyane umuryango wo muri rusange ukuriye no kubaho ugira timetable cyangwa se indangabihe y'ibintu bakwiriye kugenderaho mu buzima bwa buri munsi mu gitondo bakaganira uyu munsi turakora iki ni na byiza cyane ko banagira igihe cyo kuganira ku mafaranga yabo bari bukoreshe ejo hatazagira uyakoresha mu buryo bubi kuko niba Bibiliya ivuga ngo
umugabo akunda umugore we n'umugore agandukira umugabo we n'umwana yubaha ababyeyi birakwiriye yuko urwo rwuzuza urwo ruhererekanye rwo kuzuzanya babigira mu buzima bwabo bwa buri munsi bakabyuka mu gitondo bakaganira ibiri bubu uwo munsi n'ibiri bukoreshwe ibyo bizazana umunezero mu muryango kandi n'izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ndi gutanga inama navuga ngo ikintu cya mbere twabonye ko gusenga ni byiza ni nawe wo musingi w'ubuzima bwa buri munsi dukwiriye kubamo ariko nk'uko Bibiliya ivuga ngo ukuboko kudeha gutera ubukene navuga ngo abantu kujya mu rusengero ni byiza ariko inshingano ikomeye nuko n'uwo muryango dushumbye ukwiriye kubugira inyungu izo nyungu rero yo wagiye mu rusengero cyane cyane babandi bajyayo kuwa mbere kugera ku cyumweru bagatangira ikindi cyumweru abo nibo ndeba abasenga muri rusange babifitiye gahunda bo nta kibazo kuko mu rusengero twungukiramo ibintu byinshi havamo impano zitandukanye uretse no mu buzima busanzwe bw'impano z'umwuka wera uhakura n'inshuti ushobora no kuhagera wari waburaye wambaye ubusa Imana ikagusubiriza muri rusange kujya mu rusengero byo ni byiza inama ntanga ni ba bantu batakaza inshingano zabo bakareka kujya mu kazi bari bagafite urubyiruko rufite imbaraga abo babyeyi bareberera abana birakwiye ko naho isi tugeze abantu bagerageza guhuza imyemerere n'ubuzima bwabo bwa buri munsi isirimo iragira igihendo gikomeye ikadutera ubwoba ariko Imana yo ni igisubizo cya byose kuba rero ari igisubizo cya byose ntabwo bivuze yuko tuzagenda tukaryama ngo ibintu bimanuke binamanutse nta handi hantu bivuye twabikoreye byanagutera ubwoba no kubyakiruka bikakunanira abantu nibagerageze bagire umunzani bagira igihe cyo gusenga Imana babishyizeho umutima babyitayeho ariko bagaruke no mu rugo kuko niho cyane Imana izababaza uko twabaye mu muryango kandi niyo wagiye mu rusengero cyane ba bantu nta mbuto bakwerera ariko yubana n'abantu nibwo bamenya ibyo usenga ibyo ari byo nibwo bamenya ahugana hariho hakagira n'abakumbura kuba baza bakabana nawe ariko nuba wenyine umuryango uzahomba n'igihugu kizahomba kizatakaza imbaraga ndetse n'abagukomokaho bazahomba abana bagiye mu mirire mibi bagiye mu batakaza amashuri ubukene bwadukira urugo na babandi b'abaturanyi bawe batangira bavuga ati iriya mana ntabwo ibaho kuko nta mana ikennye ibaho ahubwo Imana ikintu yigisha mu buzima bwo gukora bwa buri munsi murakoze cyane mwese rero abakurikira Family Pillars mwabyumvise mwabyumviye mu by'ukuri birakwiriye cyane ko twebwe baba mu rusengero kenshi tugomba kugerageza uko dushoboye tukabihuza n'ibyo umuryango dukeneyeho kugira ngo byose bigende neza urusengero ruragukeneye yego ku mwanya warwo ariko ugerageze wite no ku muryango wawe n'ibyo cyawuteza imbere ndabashimiye rero ku bw'umwanya wanyu mwakoze cyane kandi namwe mwese abakurikira Family Pillars dukomeje kubashimira cyane biracyaza ibi nibyo mubonye uyu munsi ariko n'ubutaha tuzabagezaho byinshi kandi bizadufasha mujye mukomeza mudukurikire umunsi ku wundi mwakoze kubana nawe mwakoze cyane muri Family Pillars dutanga inama zifasha mu kurambagiza dutanga inyigisho z'umubano kubitegura kurushinga dutanga inama ku mibonano mpuzabitsina hagati y'abashakanye dutanga inama ku mibanire y'abashakanye n'uburere bw'abana ukeneye serivisi zacu tugufasha turi kumwe mbona nkubone kuri telefone ndetse no ku bundi buryo bw'ikoranabuhanga watubona kandi kuri nomero ya telefone 0739 319 2829 tubahaye ikaze muri Family Pillars.